Ikirangira, abatoza bakimara gushyiraho abakinnyi baza kubanza ku kibuga, ubundi abantu bagomba guhita bakora lisite. Uri kuri kabiri yitwa nda? Ismael. Ibyo nabivugaga nanjye niba Ntabwo agaragara ku rutonde. Ntawe uriho, niba utari. Yitwa Ismael. Rero Cyiza simbizi n'uyu rwose. musore. Arizamukira Onana, Onana, attention SF, attention Onana. Nyiri Esambi. Attention! Bazi gukina bari bayifite, bayigejeje imbere hano waruririmba. Ballon ntabwo wayitakaza. Gatanga ballon y'imbere. Mwandangaje sinakibona. Willy zamuka umupira cyane, akina Inter, akubita pasi bita Yusef Rab, amucomekera agapira keza cyane kabisa. Uyu Munyamaroke kuri assist ni mubi cyane. Onana arabavuyanga, barakura, yanga kugwa, aplasa umuzamu, aramucenga. Rugero Chris ikubita hasi hariya, aplasa deuxième poteau, Onana tingisha nyavu hapa. Onana, Onana Esomba Willy, uyu Munyakameruni ashobora kuzasebya abadefanseri muri shampiyona hano mu Rwanda. Igitego cyiza kabisa. Andagaza Ni asebya wa rwose, muntu acurika abantu hariya, muri surface. Baragwirirana, bagwisha ingoto. Pasa Ni nziza penalty cyane ya cyangwa Yusef Rab Umunyamaroke. Onana rero imina abantu bose bagwa mu ncundura. Igitego cyiza cy'ubwenge, igitego cyiza cy'ubwenge. Attention, reka turebera abari ku ruhande rw'ibumoso. Lawal, Lawal aracenga abantu babiri, batatu, agarura pasi kwa Mukonyo, ishoti, ariko aratabara, awukuramo. Kari kamubaze. Awukuraho kabisa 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 kabisa. Master, attention, n'ubundi Lawal ariko aragoka. Ramazani Pascal atera umupira muremure, Eto. Marocain azi ubwenge bwinshi cyane, rero ko divayi ikosora. Rero ni penalty. Reka turebe kufra ikipe ya AS Kigali akora amakosa hano. Imana Hussein, umusifuzi Lu aravuga ati ni kufra. Pierre aravuga ati nimumbabarire, nimunteze ibibazo bikomeye hano. Mureke turebe wa Mureke muzamu. nipimire Axel. umwana. Axel. Kufra. Kamere wa Kufra. muzamu wawe. Hey. Kufra ikipe ya AS Kigali, byanze bikunze ni maestro kabisa Kwizera Pierrot. Nimunte Kabisa kabisa. Muneze ibibazo. Pierre Kwizera, mtoto wa Bwiza, barabara ine pale. Reka turebe Kwizera Pierrot agiye gutera kufra ikipe ya AS Kigali. Wabita Bishira yavuyemo, amusigira igitambaro cy'ubukapiteni, akaba rero agomba kuyobora izi ngabo ze neza. Oya, nka Kenzi. Anaziyashiya igitego cyo kwishyura, reka tubyite gutyo. Kufre iri muri metero nka 24, 5 uvuye ku izamu rya ekipe ya Rayon Sports. Deuxième poteau ari. Hey! Kubita deuxième poteau. Abareye imitima iriho iratunda tunda tunda tunda. Reka turebe Pierrot, kufra iri ahantu heza cyane hano. Reka turebe kufra, ishoti ikubita mu rukuta, bawukuramo. Pierrot nawe hano ayitera nabi cyane, arawutwara. Yusefu baramukandagira, araryamye. Yusefu aravuze ati aba bantu bazananyica njyewe. Yusefu Umunyamaroke ahura no bita hano Mukonye na Moro hano, banagukuraho akagomba bakakijyanira mu rugo. Bisaba gukina witonze cyane, kuko muhuriye muri mitiweli byaba bibi. Aya Abari iminota hariya irakomeza kugenda yicumacuma. Umenye ko ngo bavane ngo bajya gukina muri Umunota za ntibishoboka, wa mugani wa baba kangahe? batije uyu.